Yesu nashimwe bakristo bene data bavandimwe abizera nshuti z'umusaraba ndabasuhuje izina ry'umwami wacu Yesu Kristo nzamwe no kubagezaho itangazo ryihutirwa ry'ibyo Imana yampishuriye mu masaha 9 z'ijoro zishyira saa 10 z'uyu munsi ubwo rero hari ahantu maze icyumweru iryo ni ibanga ryanjye Imana yahasanze irangenderera ingirira ubuntu igira ibintu inyereka kandi mbwira ko ngomba kubibabwira bikaba message ku munyarwanda uwo ari we wese uyaba uwemera Imana n'utayemera ngo muwumugezeho nimara kubuguha nshuti muvandimwe kugira ngo wikureho urubanza nawe urebe abandi ubuhereza kugira ngo hatazagira umuntu uzabazwa ubwo nagiye kubona numva umuntu nagiye mwiyerekwa umuntu arambwira ngo ninge muri iriya wesi anyereka wesi nabonaga ari muri kiriya gihugu cy'u Rwanda kandi ntabwo nashaka kwituma ngo ninge muri iriya wesi ndavuga ngo ese ko nashaka kwituma ijwi ryambwiraga rimwe ngo genda ngo ndakubwira icyo nkujyaniyeyo mpageze mu gihe ngiye kwinjira mu muryango iyo wesi yari yubatse neza cyane mbona imbere y'umuryango aho umuntu yinjirana atangiye gutigita cyane ijwi rirambwira ngo ntiwinjiremo kuko ngiye kuyiritura noneho ngiye kubona mu gihe iri gutigita cyane hari iyo wese yari ifite igishyitsi kinini cyane kimeze nk'umutingito ku buryo abantu bose babimenye bari bari aho hafi mbona batangiye guterefona ngo yaba wese ngo yatuvunnye ngo dore ngo ugiye ngo gusenyuka ngo kandi ngo hari umuntu ngo wahagaze tutazi yavuye ngo ashobora kuba ari we ubikoze ntiyegerera inyuma Imana ijwi ry'Imana rirambwira ngo niceceke ndindire haza abantu bakomeye bakajya bazana ibintu ngo bishaka byo kuyifata mbo bamaze kuhagera bose bakajya batigita umuntu wese ahinda umushyitsi ndetse n'ibyo mu nda bikitigisa ukumva biri guhubangana amenyo ari guhubangana ukumva amenyo ari gukocagurika ariko jyewe ntabwo ibyo byose jyewe byambagaho ijwi ry'Imana ryari ryambwiye ngo nitegereze gusa hashize akanya ngiye kubona mbona bahamagaye abantu bo hanze hajemo haje abazungu bazanye ngo ibintu byo gusananira byo gufata ngo iyo wese ngo itaba yagwa nguko ngo bari bafitemo nabo uruhare za shares zabo hanyuma baje ngiye kubona mbona indege bari barimo ihiriye mu kirere mareka w'Uwiteka niwe bayitwitse n'abari baje bari bahurujwe bahiramo abari bizeye nk'inshuti mbo Imana irambwira ngo ibyo ndi gukora wabibonye nti ngo iriya wese iragirangwa n'ubutegetsi bw'iriya leta ngo we ibyaha bakoze bakorera abanyarwanda n'akarere muri rusange n'isi yose muri rusange byangezeho biranukira kuruta uko mwibwira ati none ubwira abantu ngo umuntu wese utitandukanije aka kanya n'iriya ngoma agiye kurimbukana nayo kandi atabwe mu rwa rwobo kuko wese irarimbutse wese irarimbutse nta kabuza nta kiyitangira Mana yambwiye ngo mbwire abasirikare n'abapolisi n'abandi bose bigishije intwaro no kwica no guhotora ngo umuntu uzagerageza yumvise abamarayika b'Imana baje abatoranije baje ngo ibohereje akagerageza kujya kubitambika ngo uretse nabo n'umuryango we nta n'umwe uzasigara kuko ngo nta kintu kizarogoya umugambi wayo kandi yabipanze irambwira ngo mbabwire ngo abahanuzi bahanuriye iriya leta ngo imbabazi zarabonetse ngo abo ngabo bagiye kugendana nayo n'abapfumu bari muri kiriya gihugu n'abarozi bavanye mu mahanga bose bagiye gutikirana n'iriya ngoma ndetse abari abasirikare ngo umuntu uzagira ubwenge nk'uko mwene data Rugema Kayumba adahwema kubivuga amanika intwaro hakiri kare kuko igihe kirageze ajugunye intwaro za satani asange abana b'imana kuko hari igihe kigiye kuza noneho nubwo wayimanika ntibyemerwe n'ubundi marayika akagukindura ibyo bizaba ari amatakira ngo yo kuvuga ngo uramanika intwaro ngo bwa nyuma ari uko wese igiye kuriduka ntabwo bizagukundira baza aba amayeri iriya leta arazwi kandi marayika azaba yategetse abari gukoresha yuko umuntu wese uzana amayeri bamutikura kandi hazaba hariho ububyutse bwo kumenya ibintu biri mu mutima n'amanyanga n'amayeri Imana yanyeretse uburyo igiye gukora ubu ibintu byayo irambwira ngo nitubwire abanyarwanda aho bari hose baba bari mu gihugu aba n'abari hanze ntihagira abacu bapfa ngo ntituzarire ngo kuko harimo abazapfa abarimbutse bari bafatanije gukora ibyo byaha barababaje Imana ngubwo rero ushatse kurira wavuze yuko Imana itari ikwiriye guhora inzigo y'ibyo igomba guhora kandi ngo harimo n'abandi bakeya Imana izabicyuye bakoze ibyo gukiranuka ariko igihe cyabo kikaba kigeze ngo ibasarure batware mu ijuru abo ngabo nabo ngo baririye
ngo nabwo wabuvuze ngo yitaba twara mu ijuru yambwiye rero ngo muri izo ngeri zose uko ari ebyiri nubwo yaba ari ugufasheho ntuzarire kuko niyizi ibyo ikora kuko ntabwo yitoranyiriza nta nubwo ibwiriza ibyo igomba gukora yambwiye ngo mbabwire uko ngo kuri yambwiye ngo ningende imbere y'iwese ngo hari abanyarwanda ngo yahungishije bari hanze ngo kubera ko ngo birirwa baganya ngo birirwa banabeshywa n'iyo nayo mashitani bakabwira ngo nibatahe ngo amahoro yarabonetse ngo ntabwo biteze kuba ngo bagiye gutaha ariko ngo nimara kuhagera iyo wese yagitangira Imana iratangira kuyitigisa baragwana nayo muri urwo rwobo bose barangire Imana yambwiye ngo mbabwire ngo kandi nimubona Imana itangiye gukora mugabanye amagambo ikindi ngo nubu ngubu tugabanye amagambo kuko ibyo ikorera bizi amagambo makeya gukora neza kwinshi umuntu wese agarukira uwiteka bigishoboka kuko Imana igiye kwikorera ntabwo nta muntu izatira ubwenge nta n'uwizatira intwaro ahubwo igiye kuzakoresha uwishatse muri ba bantu yahamagaye muri zangabo zayo muri ba baturage bayo yakoresha nko mu gihe cya Gideoni haleluya rero mu Kristo warufitanye amasezerano n'Imana Imana yambwiye ngo nkubwire ngo nawe wasubiye inyuma wiruguganye hamwe n'abandi ngo ibintu byaratinze ngo hari igihe wari uzi ko ari umunsi bizasohoreraho ngo none byaratinze ngo umunsi ntabwo byabaye yambwiye ngo ibihe n'igihe n'igice cy'igihe ngo ibyo ntabwo ari ibyawe wowe kiranuka ibyayira bizi iby'ikorera bizi niba hari icyo yakuvuzeho izagisohoza ariko nushaka kugira ngo uzizaneho kwineguriza izuru nawe ngo uragendana n'abandi ibintu ngo ugiye gukora ntabwo byigeze bibaho kandi amahanga yose azumirwa amahanga n'isi yose muri rusange bizumirwa bizatangara n'abami b'abagome bose bazabonera akabaro ko utazongera kurenganya abantu abo bayobora cyangwa abo bategeka kuko ngo igiye gutanga akabaro ku isi yabaho ngo karuta ko kwa farawo mu Misiri ako yakoreye farawo mu gihe cya Mose Abisirayeli bamaze imyaka 430 ibavanayo uko ni ku iteka Imana yambwiye ngo nkubwire ubyamamaze ngo babandi ba rupinzi ngo nibushaka kubipinga neza hoshi ngumanuke n'uyu munsi urebe ibintu bigiye kugutigitiraho urebe ukuntu ikubikana n'abandi bose cyakoze ngo bizarinda ifite uburyo izabarinda kandi ntiwamenya abaribo wishakara ngo kuzana amarangamutima mu murimo wayo ngo ifite uko izabigenza kandi uko izabigenza irakuzi umuntu niwe ngo izamukiza kubera imirimo yakoze n'uwo izacyura kandi izamucyura imuha ubugingo wakoze neza n'uwo izarimbura kandi izamurimburira ibyaha yakoze reka rero mwene data mushiki wanjye ntuze kunyongerera cyangwa ngabanyirizeho ibyo ni by'Imana yampaye ngo bikwirakwize ku banyarwanda cyane cyane n'abanyarwanda kazi muri rusange ubwo butumwa butanga kandi yambwiye ngo igihe gisigaye nicyo gitoya cyane kurusha igihe twizereye ngo ariko ntitujye kubara iminsi n'ibihe kuko ngo iraje kandi nticecetse murakoze Imana ibahe umugisha